forgive, to forgive, kubabarira ni dide, mwene somo Kristo Yesu mwumutsindaje, nje kubabwira kubyo kubabarira. Uwo ninde basanye bashize imirongo baziritse, iminyururu ni Yesu mwame wacu. They first took off his clothes. Then they took long leather thongs. Steel pellets or lead pellets on the end. Crossed the back until he could hardly stand up. They put a crown of thorns. His face was bleeding. They laughed at him and they spit on him. They mocked him. And with one snap of his fingers, 2,000 angels. Swords ready to come to his rescue. This planet out of existence in the universe. He was not just another great man. And oh, the ethics that he taught. Nibyiza yigishije. Never a man spake like that. Habe hundi wigeze kuvuga nka we. Hit on one side. Niwe ukubitoshye mu musaya. Yavuze ngo zahinde bakwite no mu bundi. Ntabwo yigeze avuga ni iki cyo gukurikizaho. But he did say, forgive 70. Ariko yaravuze ngo mubabare karindwi kamirongo irindwi kabare. Taught that we are to forgive. Yesu yavuze ngo tugomba kubabarira yigishije indwara amatwara mu buryo dukwiye kubaho. Yaravuze ngo tubikorwa byacu by'inyuma Imana yacu irebaho gusa ahubwo nibyo imbere ibitekerezo icyo ndagizigarukaho. Harangije akururubanga na kururu w'umusaraba ntiyasakuje ntiyavuze induru nta runuzi na rwasira yateje. Ngo yarawakiriye harangije avuga ngo mwami ubababarire ntibazi ibyo barimo byo bakora hapfiriye kuri uwo musaraba byagenze bite bamushyize imisumari mu kiganza uzi icyo avuze ubababarire ntibazi ibyo barimo ubababarire wabarira umuntu uri kugushyira imisumari mu kiganza uzi udakwiye. Yitegereza urupfu yapfuye. Hari uwigeze kupfa nka Yesu. Imiraba irakubita, inkuba ziratontoma, isi iranyeganyezwa. Ndetse n'abasirikare baraturangwa. Uyu agombe kuba ari umwana w'Imana. Buri umwe wese abasha kubona Yesu ari ku musaraba. Umutima we ntukorwa wowe ufite umutima nk'uw'ibuye. Niko. And then, he said, my God, you've forsaken me. He said, it's finished. He meant your plan of salvation. Ubaye utabyumvise ibindi kuri detaye ni muri video ikurikira. Nisa nkaho ikomereje kuri iyi ariko nanze kwirwa nyikomerezaho ahubwo muraza kubona muri video ikurikira. Muri detaye urarushaho kubyumva turaza kuvuga ku kintu kubabarira muri detaye tubivugaho byimbitse ndetse n'icya kimitswe mu mitima ya bamwe mu bo mu rwa Gasabo icyaha cy'amoko. Ntawe nkize ariko Kristo ntabwo yishura ikintu kivuye ku busa kiba kiriho kuko we abasha kureba mu mitima ya buri umwe wese ndetse n'ibindi. Muri mbaye mbaseze redide mana kiza mwese muri Kristo Yesu tuzasubira na ubutaha Kristo akomeze kubahaza ibyiza. Bye bye.